Ni agahinda kenshi ndetse ni n'umubabaro ku bakunzi ba entertainment, by'umwihariko filime. Si filime nyarwanda i Nigeria, ahubwo ni Agasobanuye. Nta kuntu waba ukunda Agasobanuye cyangwa se izi filime z'Inyamerika, cyane cyane filime za actions, filime zikubita, ngo uyu wazibereyemo igihangange ndetse n'umusitari ukomeye cyane kuva kera muri za 80 na kugeza ubu ngubu ngo uba utamuzi. Birababaje. Ati Chuck Norris yapfuye. Uyu ni umusaza wari ukuze cyane, ariko yari agikunzwe n'abantu benshi cyane, kugeza aho mu gace yari atuyemo ndetse n'aho yabarizwaga abenshi bari kugenda basa nk'aho bigaragambije mu mihanda n'ibitambaro, barira ndetse bababaye bitewe n'uyu muhanzi wabo ukomeye cyane. Yakinnye muri filime zirenga 10 zose, kandi agakina ari acteur, ari type cyangwa se abanza mu b'imbere. Hari abantu bibazaga bati: "Se uyu mukinnyi ukomeye cyane cyangwa se uyu mwacteur ni muntu ki? Ese koko Chuck Norris ni izina rye bwite? Ese ubundi afite imyaka ingahe? Avuka he? Ni mwene nde? Cyangwa se yaba afite umugore n'abana? Ese bimeze bite?" Hari abantu bamwibaza bikabacanga. Ikindi kandi ati: "Se uyu nguyu ko akunze gukina filime zirimo kurasana n'ibya gisirikare, yigeze abaho umusirikare?" Reka mbibagezeho mu buryo burambuye. Gusa reka mbanze nkwibutse, ucyumvira ijwi utawumva yuko utibeshye. Nk'ibisanzwe, iyi ni Menya Byose nshaka kuvumbuza, ngewe wibagezaho ndi Ken Chris. Nakwibutsa wowe utarakora subscribe kuba wayikora, maze like na share kugira ngo tuzajye twibanira n'ikaze. Uyu nguyu wakunze kwitwa mu mafilime menshi agiye atandukanye, bamuhitiramo akazina ka Chuck Norris, ari nako abenshi twari tuzi, ahubwo tuzi yuko ari izina rye bwite, nyamara ntabwo ariko yitwa, kuko ngo yitwa Carlos Ray. Uyu ngo ni Carlos Ray wamamaye muri sinema, by'umwihariko muri filime nka Chuck Norris. Yapfuye afite imyaka 86, nk'uko umuryango we wabitangaje kuri uyu wa 20 Werurwe 2026. Uyu musaza wamenyekanye muri filime Delta Force yasohotse mu 1986, Missing in Action yasohotse mu 1984, Invasion USA yasohotse mu 1985 n'izindi nyinshi zigiye zitandukanye. Uri kumva yuko ibi ngibi burya bitangiye kuva na kera, mu myaka ye ya kera, mu 1980, abenshi muri twe bari bataravuka. Uyu we nibwo yari atangiye filime, akaba ariyo mpamvu nubwo agaragara nk'umusore cyangwa se nk'umuntu ukiri muto, nyamara yari umusaza w'imyaka 86. Ngo yapfuye ngo ariyo myaka yujuje gusa, bitewe n'uko nyine yari afite igikundiro cyane. Uyu nguyu bari barashatse kumukura muri filime cyangwa se muri uyu murimo wo gukina filime, ariko basanga uruganda rwa Hollywood rwaba ruhombye cyane. Inkuru y'urupfu rwa Chuck Norris, nubwo yababaje benshi, ngo yatangajwe n'abo mu muryango we babinyujije ku mbuga nkoranyambaga bakoresha, bakaba bemeje ko uyu mukinnyi wa filime yapfuye mu gitondo cyo kuwa 19 Werurwe 2026. Ese uyu nguyu Chuck Norris yapfuye ku bw'impanuka, cyangwa se yari arwaye, cyangwa se ni ubusaza bumwishe? Ibi ngibi nibyo tugiye kurebera hamwe nanone. Mu butumwa umuryango we watambukije ku mbuga nkoranyambaga, bagize bati: "Imitima yacu yuzuye agahinda ko kubamenyesha ko Chuck Norris yitabye Imana mu buryo butunguranye ejo mu gitondo. Nubwo amakuru y'urupfu rwe tutifuza ko yaguma ari, twifuzaga yuko yaguma ari ibanga ry'umuryango, turabamenyesha ko kugeza ubu umwuka wa nyuma yari akikijwe n'abo mu muryango we kandi yatashye mu mahoro." Gusa ubu ngubu njye mbagezaho iyi nkuru cyangwa se mbasomera aya makuru, Chuck Norris ubu ngubu ngo yashyinguwe mu mahoro. Ikindi kandi yaherekejwe n'abantu benshi bagiye batandukanye, abakunzi, mbese ryari isoko n'amaduka, abenshi ahubwo babuze n'aho bakwirwa. Babikurikiranira ku mateleviziyo iwabo. Bakomeje bagaragaza Chuck Norris nk'umukinnyi w'imikino njyarugamba wari ikimenya bose ku isi, by'umwihariko akaba yaramenyekanye cyane muri sinema, mu gihe abo mu muryango we bo bamufataga nk'intwari yawitangiye. Chuck Norris, impamvu burya ngo yari umusaza ugikomeye cyane, cyangwa se anagaragara nk'umusore udasaza ahubwo uhoraho igihe cyose, ndetse no muri filime y'Inyamerika bari baranze kumureka nubwo yari ashaje, we yisabira ikiruhuko, bo bakabyanga babona yuko yazahombya uruganda rwa sinema muri Amerika. Ngo ni uko burya yari yarakinnye n'imikino njyarugamba igiye itandukanye irimo za taekwondo, kung fu, karate n'ibindi bigiye bitandukanye, akaba ariyo mpamvu yari akiri umusaza ukomeye cyane, ahubwo bamwe bamwibeshyagaho bakagira ngo aracyari umusore cyangwa se ngo aracyari mutoya mu myaka 40 kuzamura, ariko yari ari mu myaka 80 kuzamura. Bagaragaje ko nubwo yitabye Imana, bishimira ko yabayeho ubuzima bufite ukwizera, intego n'ubwitange, yaba mu kazi ke, by'umwihariko bakishimira ko yakundishije abatari bake sinema. Ahangaha ni bumwe mu butumwa umuryango we watangaga mu gihe yashyingurwaga. Abo mu muryango we wa Chuck Norris bagaragaje ko nubwo imitima yabo yashenguwe n'urupfu rw'uyu musaza, ariko bakaba bishimiye ko bikomeye ubuzima habayeho n'ibihe byiza bagiranye n'umuryango we. Washimiye inkunga y'amasengesho n'ubutumwa boherejwe ubwo bari bamenye ko uyu musaza yari yajyanywe mu bitaro. Mu butumwa bwabo, umuryango wa Chuck Norris wasabye ko bahabwa umutuzo mu bihe barimo byo gutegura ko uyu mukinnyi wa filime yaherekezwa mu cyubahiro. Ngiyo inkuru idashimishije cyangwa se inkuru ibabaje cyane, aho abenshi twavuga tuti "RIP Chuck Norris" cyangwa se "Ruhukira mu mahoro". Uyu musaza ngo witwaga Carlos Ray. Ni ibintu bibabaje cyane, ntabwo ari Amerika gusa cyangwa se abakunzi ba filime bababaye gusa, ahubwo isi yose ngo ihombye ikintu gikomeye cyane, aho ngo burya ntabwo ari we wari wifite umumaro gusa, ahubwo yari anawufite n'abo yari akikije hirya no hino, yabigishaga kwizera ndetse no kubakira ku cyizere cyabo, akaba ariyo mpamvu burya ibi ngibi byababaje benshi. Ikindi kandi ngo yaherekejwe n'abantu benshi cyane, abenshi ahubwo banasigara n'iwabo mu ngo z'iwabo bakurikirana amakuru y'urupfu rw'iwe cyangwa se yo gushyingurwa uko biri burangire. Ngiyo inkuru nari nabateguriye, gusa ibi ngibi birababaje cyane, ni agahinda. Abantu benshi bari kwibaza bati: "Se hari undi musaza cyangwa se hari undi muntu uzaboneka w'umukinnyi wa filime nk'uyu nguyu?" Cyane ko ngo amafoto amwe n'amwe ndetse na filime ziwe zimwe na zimwe yagiye akinamo za kera ndetse n'iz'ubu ngubu vuba aha, nubwo yari ashaje, ngo zatangiye kugurishwa na cyane, ndetse ziranahenze, izindi kandi zikomeweho, ndetse ziri no kujyanwa no mu byanya nyaburanga cyangwa se mu nzu ndangamurage zigiye zitandukanye za Amerika, bitewe n'amateka y'uyu musaza yari yarubatse. Ikindi kandi, nubwo benshi bari kuvuga bati urupfu rwe gutya na gutya, ariko hari n'ababyungukiyemo, urugero nk'ibinyamakuru byamwanditseho cyangwa se ndetse n'inganda ziri kugenda zigurisha filime zo yakinnyemo nyine nk'urwibutso. Ngiyo inkuru ya Chuck Norris uko yarangiye uku nguku, gusa ngo yagiye neza kuko abanyamuryango be cyangwa se abagize umuryango we bavuze bati ngo nubwo twashakaga kugira ibijyanye n'urupfu rwe ibanga, ariko reka tubishyire hanze, kuko ngo agiye nk'intwari, ndetse yari intwari y'umuryango, ndetse no ku ruhande rwe yari intwari. Reka nanone nsoze mvuga nti RIP Chuck Norris. Nk'ibisanzwe, iyi yarimenya byose. Reka ngusabe nanone gukora subscribe wowe utarayikora, kugira ngo inkuru nk'izi zizajye zikugeraho. Reka ngusezere nkubwira nti: "Hasta la vista."